Hasta la vista abantu banjye, ndabasuje cyane, mbifuriza gukomeza kugira intangiriro nziza z'umwaka, ndetse kandi mbifuriza gukomeza gukurikirana gahunda z'Ishangi Radio, Ishangi X TV, Ishangi Focus TV n'Ishangi.rw kuri website yacu hose hose, kuko mudusanga dufite amakuru ameze neza. Uyu munsi rero ngiye ngarutse muri showbiz, ni amakuru aba ari kugenda avugwa y'abasitari, ibyamamare kuri live. Rero ubwo nari kumwe n'abahanzi ndetse n'abakomediye, even n'umunyamakuru witwa Dumba, ni umusore uri muri Canada, ndetse kandi n'umusore witwa Titi Brown, umudenseri mwamenye cyane, ariko mu minsi yashize akaba yari ari mu byago bikomeye cyane, yari yarafunzwe. Yarimo rero agira inama abasore b'abakomediye ba buri kantu na buri nguni, avuga ati: "Mwa bahungu mwe rero, buriya ibintu byo kuvuga ibyana cyangwa se ngo abakobwa, ntabwo muzi imyaka 25 ukuntu iyo ikatiwe uba umeze, bro. Uba washizeho umusatsi wose wose, wagiye ukagushiraho, uri kumva nta n'umutwe ugifite, by the way." So rero ni ibiganiro rero bagize, ndetse nyine n'ikiganiro bagize kuri live ya Instagram. Urumva rero ni ibintu byari bimeze neza, ni ibintu byari bifashe fresh. Reka rero njyewe n'abatindiye bareke, ubundi dukurikire ikiganiro cyose, ndetse n'iyi live yose nyine twagiranye. Just rero niba utarakora subscribe kuri channel, my friend, iyi ni umwanya kugira ngo ukore subscribe. Numara gukora subscribe, ubundi amakuru yacu yose yose ahava akagera yose, ariko ajya gushyika gatanu kuri kagenzi kako, cyane ko tugira umwanya wo kuganiriza abasitari, tukagira umwanya wo kujya mu makuru atandukanye, tukagira umwanya wo kujya ku matele tukareba ese abaturage bameze bate, ese ni iki gikenewe cyane mu baturage, tukareba abasitari bagiye batandukanye. Nawe kandi niba ushaka kubana natwe, twandikire rero ku ishangicompany@gmail.com. Iyo ni email yacu ucishaho ubutumwa bwawe bwose, cyangwa se ukatwandikira muri comment, cyane ko iyo utwandikiye muri comment naho turagusubiza cyane kandi tukakugeraho gatanu kuri kagenzi kako. Reka rero twumve ibijyanye rero n'izi mpanuro, ndetse n'uburyo nyine uyu musore Titi Brown, umudenseri wahuye n'ibibazo bikomeye cyane mu minsi yashize, yagize gutya akaba abwiye buri kantu buri nguni ati: "Mwa bahungu mwe, mugire mwitonde, kuko isi irakaze, isi irakaze cyane, ko uyu mwaka wa 2024 ushobora kuba umwaka wakubera mubi cyane cyangwa se ukakubera mwiza." Aba bahungu rero buri kantu bavuga ati: "Ariko se wowe Titi Brown, nimba aya mafaranga baraguhaye, amafaranga ya danger sha, umaze iminsi mikeya muri gereza, ubu njye ndinde wo kugenda, urumva, ngo mfungwe iyo myaka 2, nindagiza bankatire bameze ayo mafaranga? Ibyo bintu njye nabyanga." Just rero reka mwiyumvire. Ngo ubu natwe ngo twatangiye kujya mu mashyamba y'abasani, ngo nta abaproducer ni benshi, ntago mizike ari nka football, ngo umwe arajyamo undi aragaruka undi avuye. Twese twaririmba, bro. Ko Reka nkubwire, umva Titi, ibyo nakubwira ubu ushatse kuba kugendera mu kwaha kwa Dumba? Nabyereka Abanyarwanda ko mu kwaha kwa Dumba. Mu minota 2 Oy! uhita ubumanura kugira Cyafilime! Twavuze kugira ngo tubumanure. Reka turebe Abanyarwanda. Nanjye kuba niteguye. Agasanga nta kintu kakumara. Agasatsi kakumariye. Titi kirabatinya, Titi mwakivuga kigahita gitinya. Wowe Dumba. None se du aba bahungu mu nyine mbwira mupfi cyangwa nuko bakurusha umunwa, ko nzi ko Oya, aba narabazamuye, none barimo barivugisha ubugambo. Iyi Ngo abakobwa basigaye bankunda cyane, ngo nicyo kibazo, nka nziza, ngo nicyo nziza. Ngo biriya bintu akoraga abakobwa barabikunze. Kundaga ngo ngaho tuziye, ngo abakobwa ngo barabikunda cyane, ngo ni ikibazo, ngo ni ikibazo. Dumba atangiye kujya yihostingisha abasani, asigaye yariyo kandi wajyana ujya uvuga ibyo yabonye. Benda kuzamukana. Uzamukanda. Umva, umva. Aho kuri igitabo cya miliyoni 100 atajya kugira. Arabamanuye, uvuga ngo shh. Bagarure. Oya, biba birangiye, buriya buba burangiye kuko nkorera akazi. None se si wambwiye ngo njye mpita mbamanura? Mwambabariye, akaba ari abantu bari None se kodinga. Dumba, ko bagarutse gute? Byarangiye, buriya twaje kurikodinga, nibashaka bagaruke. Aho ngiriye mu muziki abanzi bagwiriye kabisa, uzi ko maze kubibona ko. Ntabwo nzongera kuririmba kabisa. Aho nusirize The Ben views, ibintu bimaze kunkomerana. Dekati yaramborotse, Yago yaramborotse, Dumba ari kumanuza, nta buzima. Maze kubona ko uyu muziki kubamo bisaba gufata abantu benshi cyane mu ruhare rwabo. Uba sinzakusiga cyane uruhare wawe, Dumba ntizaba. Sinzaguha, ntabwo nzaguha njyewe. Wari ubazimije, bari barangije. Ntabwo naguha. Umva bro, ntabwo nzaguha ibyo njya kuvuga ngo urabona ko mfite power ahantu hose, ngo tuza twumvikane. We, buri kantu. Umva, sindaza gukina rap y'amapede we, ntabwo bizakunda. We, buri kantu. Ntabwo Dumba, ikintu tuziza ngo abana turabamaze, ngo abana turabamaze, ngaho nzanye igitari cya miliyoni 100, ngo abana turabamaze, ngo abana Abana muri turabamaze. kuvuga. Nibyo. Abana Ibyo muri kuvuga. Abana ngo barabadumba. Abana muri kuvuga ntabwo muzi ibyabo sha. Mukomeze mujye muvuga abana muri ako kanwa kanyu. 25. None se wowe tutabeshye, reka twe we twaragusengeye cyane, reka tubeshye. Nanjye basezeranyije yuko njye ndi busohoke Aba bantu ngafata iriya mifungo aba bantu nagiye mbona. Wakongera ukabakuraho ibintu barimo baravuga, bishobora kutuzanira Ubu se ibibazo. imyaka 2 yose maze hari ayo nakoreye ari Ongera ubakureho ibintu barimo baravuga, bishobora kutuzanira ibibazo. Titi, menye. Ni nk'uko Nanjye na ni abaniga. Oya, Nanjye ni nk'uko n'abaniga na banjye Kade bariya ni tipe nk'uko ndabakunda cyane. Ese Dumba, mbwira, kuvanaho umuntu aba ari bibi? Nari nzi ko ari nka kuriya kundi wenda ashobora gukora left akagenda. Se mwumvikanye ngo aveho? Ariko man, Dumba, uzi ko urimo uranshuka man. Ngewe ibintu bya live naramenya ngo ni iki man. No, ndi kubona abantu bambwira ngo bazanyica, simenye impamvu Kuba bari kuvuga ngo kuba bazanyica. Kugize gutya, kubagiriye gutya. Ni wowe data. Buri kantu subiza ukuntu uri umunege. Ngewe ntabwo nari nzi ko gukuraho nyine ari kwa kundi. Nuko nakujeho Godfather aragenda nkorera ngo Twitter Space. Erega Godfather nawe Melody ntabwo ari kumukuraho mu kuza. Sha, buri kantu ni ukuri kw'Imana. Ngewe ibintu by'intambara byo ni ukuri ntabwo ari ibintu byanjye, ni ibintu byanyu na ba Dumba man. Basi reka mbagarure pe. Oya, baraza kuvuga ibintu bidufungisha we. Ese bagaruka bajya indewe? Ndi buri kantu, njya ndi buri kantu, sinagaruka ahantu bankuye kabiri. Bagarure. None se gukuraho njye ntabwo ndabisobanukirwa. Oya, bagarure. Kuvuga ngo Oya, bagarure ntibarakare, ariko njye ndi buri kantu naba nifitiye pride, sinagaruka ahantu bankuye kabiri, ariko bagarure nta kibazo. Nose urumva utari kubashuka? Urumva utari kuduteranya? Ariko Dumba, kuki uri umugome man? Garuka man. Buri Njyewe kantu ntabwo rata mugaruke, buri kantu rata mugaruke. Ibintu byo gukuraho man, what the heck? Shadumba, mana yanjye we. Yego rata, aba batipe ni inshuti zanjye man, ntabwo bongera kubakuraho Dumba. Okay. Dumba. Dumba arimo araduteranya. Dumba, kandi ndi kubona yuko ntashaka amahoro. Dumba ntashaka amahoro. Wowe ufite imyaka 60, uri gushaka kubatwanya n'umwana w'imyaka 23, tuzagerana muri 2050 warapfuye wa. Titi, noneho njyewe kanigendere, usigarane n'abahungu bawe babafunge muri babiri. Wowe se urajya hehe man? Nose hari oya, nose hari Nga ikintu kibi dukure uyu musaza yishime, dukure. Oya. Buri kantu. Narabwiye nzabakoma mwabicyuki. We Narabwiye tumanuze we. nzabakoma We simbakomye. tumanuze we Narabwiye nzabakoma, narabwiye nzabakoma. Zara buri nguni, buri nguni vayo hano. Buri nguni, umwaka Ngewe reka mushya. mbabwire. Umwaka Narabwiye mushya, nzabakoma. buri nguni. Titi Bro, nkubwire mwana wa mama, nyankunda ikinyarwimboga, ntabwo nshaka amahoro. Ibi ngibi byo ndabikwishyura byo, ntugire ngo ntabwo njya meza. Ngewe ibyo wavuga byose ntabwo meza. Reka nkubwire, aka kantu ukoze ko ntabwo inshuro ebyiri niyo yaheza buri kantu. Ngewe ubwanjye Ngewe simbiri. Sha, Nicyo ngukunda. Uyu mwana ushaka gushwana nawe iwabo bafite ni abakire. Bashaka kurwana na Titi wanyu, abafana mwumvise abantu bashaka kurwana na Titi wanyu. Ngenda mwataka n'ukuri kw'Imana ntabwo yankura inshuro ebyiri ntabwo abizi. Ni ukuri ase si ubizi abafana mutubwire aba bantu bashaka kurwana na Titi babamanure. Reka tubaze abafana, yewe reka tubaze abafana, reka tubaze abafana. Umva reka kubwire kera abizi akantu k'agasake niba kataragukoreye. Reka tubaze, umva aba bantu bashaka intambara na Titi wanyu kweri bagomba kuba kuri live ya Titi, mutubwire babamanure, bamanure inzererezi. Reka mutubwire muri comment. Mutubwire ngo mumanure inzererezi. Umva buri kantu ngwino hano, buri kantu niwe yumva ibintu, buri kantu ngwino hano, buri kantu ngwino hano, buri kantu uranyumva. Ntabwo muramenya gutwika mu gihe mudashobora kuvangavanga amagambo nkanjye, mu gihe mudafite n'abafana muvuga ibyo mushaka bakabumva. Rero mutuze gake, muracyafite urugendo rwo gukora. Brown ari umufana wawe kuko avuga ibintu, uvuga ibintu akabyumva. Rata oya rata twebwe na muratwika, ntabwo muratwika. Tuzamuye umva reka nkubwire Dumba njyewe kugaragaza nabi nawe ntukemere kubera abandi wenda ujye utumanura iwawe. Titi we soma comment, Titi we soma comment, bakuraho ibigoryi, muvuge kukuraho ibigoryi cyakuraho inzererezi. Abantu bari ku muvuge ko ariko tugaragaze Dumba nawe, Dumba nawe akavuga ngo arayobora ntacyo yabaye mana. Bomanura bavuga ngo vana ayo mavi ati manura, baba barakubwira ati manura, manura ibigoryi, manura ibigoryi, buri kantu, manura ibigoryi, bari barabwira ati manura ibigoryi, bari kumbwira ngo kuraho imbosi, manura imbobo, bari barakubwira ati manura imbobo. Reka nze gukuraho umwanda, buri kantu we soma ko murashaka iki mwebwe? Abafana barashaka ngo manura ibigoryi, manura bro, manura. Titi usigaye usuzugura abafana, manura Titi, manura, usigaye usuzugura, manura.